hachinu jisha jihari nukumwa ngu ya wafana wale yu yari on sport uwese jamurju butu kwa rifu wangu tukwegui Reka twongere tubayikaze bakunzi ba RN Sport TV uyu numwanya tugiye kurebera hamwe ibiri kuvugwa mu ikipe ya Rayon Sports nyuma yuko itsinzwe na mukeba wayo APRFC ibitego bibiri kuri kimwe abafana ngo ntago bifuza kongera kubona Jean Fidèle perezida w'ikipe ndetse n'umuvugizi wayo Jean Paul Nkurunziza ngo ntago bashaka kongera kubabona muri ikipe bakirimo kubera ibinyoma byabo ndetse bakaba bubakiye ikipe ku kinyoma ibi nibyo tugiye kureba mu magambo makeya mu minota mikeya dufite iyi ni RN Sport TV nyuma yuko ikipe ya APRFC itsinze ikipe ya Rayon Sports ibitego bibiri kuri kimwe muri match yo kwishyura mu gikombe cy'amahoro iyi kipe yaba yatangiye gutakaza abafana bayo bikomeye kubera umujinya bafite kubera gutsindwa iyi match n'ikipe ya APRFC akaba ari imikino itandatu iyi kipe ya APRFC itsinze ikipe ya Rayon Sports itarakoramo tubibutse yuko icyo ari igikombe cy'amahoro bakinaga aricyo gikombe cyonyine rukumbi ikipe ya Rayon Sports yaritezeho amakiriro dore ko umukino wa mbere wari warangiye ari ubusa ku busa ikipe ya Rayon Sports ari yaje yakaniye ishaka gukomeza ngo irebe yuko yagera finali kugira ngo irebe ko yakwegukana iki gikombe ariko umukino ukaza kurangira ikipe ingabo z'igihugu batsinze ibitego bibiri kuri kimwe n'umukino wavuzweho byinshi cyane n'umukino wateje impaka kubijyanye n'ibiciro ndetse no kubijyanye n'abakinnyi ba Rayon Sports harimo Andre Onana ndetse na Mackenzie aho bavugaga yuko bari ruswa ariko uyu mukino ikipe ya Rayon Sports ikaba yaraje kutakaza imbere y'abafana babo bakya cyane bari binje muri stade regionale I Nyamirambo n'umukino wabaye kuri uyu wa gatatu aho ikipe ya APRFC ariyo yari yakiriye uyu mukino aho itike ya make yari amafaranga ibihumbi icumi ibingi bikaba byaraciye intege abafana ba Rayon Sports kuko abafana baje ari bake cyane ku kibuga ndetse bigakoma inkokora ikipe ya Rayon Sports ikabasha gutsindwa nta mufana uhari abafana ba Rayon Sports bahisemo gushyira amabandirore muri stade aho kugira ngo haze abafana ahubwo bishyiramo amabandirore kugira ngo badatanga ayo mafaranga akayabo ibihumbi icumi bayaha ikipe ya APRFC ariko ibi ngibi byaje kubakoraho kuko ikipe yabo yaje gusezererwa ubuyobozi bwa Rayon Sports buyobowe na Jean Fidèle ndetse n'umuvugizi wabo Jean Paul Nkurunziza bwabonye yuko ibiciro byo kwinjira ku mukino wa APRFC ndetse na Rayon Sports ibiciro biri hejuru cyane bufata icyemezo kigayitse bubwira abafana babo yuko aho kugira ngo bajye kuri match y'ibihumbi icumi aho kugira ngo bajye kuri iyo match ahubwo bashyigikira ikipe yabo bakanze akanyenyeri 72 urwego bagategura prime yo kuza guha abakinnyi mu gihe baba basezere ikipe ya APRFC ndetse no kugira ngo ayo mafaranga abashwe gukoreshwa mu bindi bihe biri imbere nibwo rero ubuyobozi bwaje gufata umwanzuro wo gushyira aya mafaranga ibihumbi bibiri n'ibihumbi bitanu ndetse n'ibihumbi icumi kugira ngo aho kugira ngo abafana bareyo bajye ku kibuga ahubwo ayo mafaranga bayahe ikipe yabo ahangaha ubu buyobozi bwari bwirengagije yuko umufana wa Rayon Sports iyo umukinnyi hari yamubona ikipe ikina na morale kandi igitego cya mbere muri football ari umufana by'umwihariko ku ikipe ya Rayon Sports iyo irimo irakina tudatinze reka turebe icyo abafana ba Rayon Sports ndetse n'abandi bantu bakurikira umupira hafi icyo baba bavuga
kuri iyi kipe ya Rayon Sports ndetse na kazoza kayo. Gusa abafana benshi barifuza yuko umutoza wa Rayon Sports ndetse n'umuvugizi wa Rayon Sports Jean Paul Nkurunziza birukanwa bose ndetse ni komite yose ikavaho igaseswa ikagenda burundu hakaza banyiri kipe. Abo bavuga rero ni nabazi ni Paul Muvunyi n'abarabagacinya nibo bavuga baza kuyobora iyi kipe. Mu gitondo cyo kuri wa kane nibwo umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports Jean Paul Nkurunziza yabyutse yandika ku mbuga nkoranyambaga haba kuri Facebook ndetse no kuri Twitter ndetse no kuri Instagram yihanganisha abafana ba Rayon Sports kubwo itsinzwe baraye babonye mu mukino wabahuje n'ikipe ya PFC ibatsindamo ibitego 2-1. Nyuma yuko uyu muvugizi wa Rayon Sports Jean Paul Nkurunziza ashyize ubu butumwa hanze ku mbuga nkoranyambaga aho yihanganishaga abafana ba Rayon Sports ababwira yuko bagomba kwihangana ko bazakomeza gukora ibishoboka bakazatsinda ubutaha, ababwira ko bagomba gutsindira hamwe ndetse bakatsindirwa hamwe bose bakihangana. Abafana baje kumurwa amenyo ndetse baramutuka cyane, benshi bamusaba kwegura ndetse na perezida wiwe Jean Fidèle bamubwira ngo bagomba kwegura kubera ikipe yabo bayishyize mu manga. Ibi ni ibitekerezo byinshi byinshi yagiye yakira ku mbuga nkoranyambaga haba kuri Facebook na Instagram ndetse na Twitter, aho abafana bagiye bamutuka cyane bamubwira ngo agomba kwegura. Ibitekerezo nibyo tugiye gucishamo amaso murebe ibyo abafana bagiye bamubwira. Jean Paul Nkurunziza akimara gushyira ubu butumwa kuri social media ziwe, abafana benshi ba Rayon Sports bahise baza batanga ibitekerezo benshi bamutuka. Uyu witwa Bumugisha Theoneste yaraje aragira ati kwihangana n'abagambanyi ukibabona bahembwa n'ikipe ni ikibazo, imitima yarashenguwe. Uwo ni Habumugisha Theoneste. Ibitekerezo byakomeje kwisukiranya ari byinshi. Uwitwa Jean Baptiste Twagirimana yaraje aragira ati tuzatsinda ryari se tukiyobojwe inkoni y'icyuma, birakwiye ko urukungu ruvangurwa n'amasaka Rayon igasubizwa banyirayo ikavanwa mu maboko y'abagambanyi. Uwo ni Jean Baptiste Twagirimana. Comment zakomeje kuza kwisukiranya ari nyinshi. Uyu witwa Jean Claude yaravuze ati ko iguhemba se bikubwiye iki. Uwitwa Preside Cyubahiro nawe araza aravuga ati onana iranzi na Makenzi ugashyiraho na komite ya nta kigenda nibyo tuzize. Uwitwa Claude Mujyanama nawe araza ati sha njye ntangiye kugenda ndeka gufana rwose kuko niba hari ikipe nkiri idutsinda kubidasobanutse rwose iranzi na Muzema Kenzi yari yariye pe. Undati nari nabivuze ko ari 2-1, ubwo nyine ugarutse kuvuga ubusa wewe waje muri reyo nk'umucanshuro. Mbibutse ko ibi ari ibitekerezo by'abafana ba Rayon Sports ndetse n'abandi biganjemo abafana rusange bari barimo basubiza Jean Paul kuri poste yari yabwiye abareyo bakimara gutsindwa n'ikipe ya PFC biteguye 2-1, ababwira ngo bakomeze bihangane ikipe izongera izuke. Mu burakari bwinshi uwitwa Vensa yaraje agira ati mwarakoze kudukinga ibikarito mu maso, watsindute ukinisha abakinnyi b'ubuntu na komite y'igitugu wowe urahembwa. Vensa arongera ati ekipe ko ari ya rubanda ni guti yoborwa n'abademobe, komite ya ntakigenda ikwiye gutanga ekipe ya rubanda. Uyu Vensa ngira ngo murumva yuko ari kuvuga ati rwose Jean Fidèle w'umudemobe yakwiyegurira akigendera. Uwitwa Ahmed Hazard ati ubugambo bwawe bupfuye ngo kuyikuramo ngo izavamo. Aho ngari kuvuga cyageje Jean Paul yajya ku maradio mbere ya match avuga ati APR bazayikuramo ngo iroroshye. Nuwo ngo Ahmed ibyo ngibyo nibyo arimo aramubwira.
uwitwa Mpano Lionel we yaje yariye karungu n'umujinya mwishi ati nta mukinyi wanyuze muri APRFC dukeneye ukundi mwirukane izo sega uwitwa Didier Nshimiyimana nazwe azariye karungu ati wowe na shobuja mwegure mwirukanke shobuja arimo aravuga ubwo ninde ni perezida wa Rayon Sports ariwe Jean Fidèle uwitwa Manzi nawe aragira ati uzi kubyina mbere y'umuziki gusa izo comment twasomaga nizo kuri Facebook reka tunyarukire no kuri Twitter kuri Twitter naho Jean Paul aragiye ashyirayo iriya message abafana ba Rayon Sports naho baza n'imijinya myinshi bamusubiza uwa mbere witwa Haryoha Kawunga yaragize ati imitima yacu yabaye ibisebepe imyaka itatu irashize nta byishimo kweri ibitekerezo by'abakunzi b'ikipe byarakomeje birisukiranya kuri Twitter uwitwa Twahirwa Alphonse ukora kuri Radio Flash uzwi mu kiganiro avugamo ngo agaseke kamakuru tugapfundikirire uyu nguye yaraje nawe agira icyabwira Jean Paul aragira ati mudushakire ikipe itsinda mugabanye ubuguyiguyi bwana muvugize iriya kipe yaduhaye ibihuye n'ubushobozi ifite uwo ni Twahirwa Alphonse mu gaseke kamakuru uwitwa Alfred Hitimana nawe yaraje aragira ati mutekereze kuri rekwito mifatika mutazongera kuduteza abantu naraye nabi ubyumve aha ni nyuma ya Alfred Hitimana haje uwitwa Mukashyaka Gerardine aragira ati nta nubwo iriya kipe ari uko idashoboye ahubwira zira kudategura match neza bazi ngo kwitegura no gukora imyitozo gusa no guhemba gusa wa mugani ikipe yacu irimo ikirokore cyinshi kutamenya ubwenge ngo bakore remplacement force adiri hakiri kare nkuko yabidukoze uwo ni uwitwa Mukashyaka Gerardine uwitwa God Save the Queen nawe yaraje asubiza Jean Paul aramubwira ati wowe igikoresho cya Sadate uvuga ubugambo bwinshi ngo izuba ryava imvura yagwa ngo tugomba gukomeza harya gukomeza wavugaga no gukomeza kutubabaza gusa harya ngo Robertinho ntazi gutoza ni kwavuze sha ushatse wakwegura wowe na Fidèle watangije amahugurwa muri Rayon Sports uwitwa Gashema Rawtalk nawe yasubize Jean Paul aragira ati muragura imifungo mwarangiza ngo sore iyo ibintu bikunaniye urekera ababishoboye imyaka ibaye ine mukorera muri failure gusa better you have to leave the team uyu nguyu rwose Gashema naragira ati rwose ibintu byarabana ni imyaka imirihiritse icyaba cyiza mwakwigendera aho kugira ngo buri gihe mujye mukora mutsindwa uwo ni Gashema Raw uwitwa Abdulaziz Ahmed nawe yaraje asubiza Jean Paul muri aya magambo ati ubuyobozi dufite ntabwo bwabasha gutegura match ya APR nta murokore watsinda APR uzabazereyo ntabwo yakinye nabi mu kibuga habe na gato ariko yazize kutamenya iwabo w'insinzi za Kinyarwanda nicyo muvunyi na gacinya baturushije nejo bundi iyi systeme ntizatsinda APRFC uwo nguwo ni Abdulaziz Ahmed uwitwa Nesto nawe yaraje ati for sure Rayon yatsinzwe n'umutoza umutoza wa Rayon bamurushije no gusoma umukino biramunanira neza arakomeza ati mushaka umutoza ukomeye ari kuzibya akora adapacapaca uwo ni uwitwa Nesto uwitwa Damuru nawe yaraje n'agahinda kenshi asubiza Jean Paul amubwira ati ese mwe nk'abayobozi mubona ibi bintu bidateye isoni kumara match esheshatu nta gutsinda mukeba ndetse nta no gusohoka mu myaka itatu igihe kirageze ngo ibi bintu bihabwe banyirabyo rwose indwanyi zirwanira ekipe zirahari ahubwo zabuze ubwinyagamburiro uwo ni Damuru kuri Twitter Shaq,
tubibutse ko Adili Mohamed umutoza w'ikipe ya APR FC kuva yagera mu Rwanda ikipe ya Rayon Sports akaba maze gukina nayo imikino itandatu iyi kipe itarabasha kumutsindamo n'umukino n'umwe. Adili yakinye imikino itandatu na Rayon Sports, APR FC itsinda Rayon Sports imikino ine banganyamo imikino ibiri, ni ukuvuga ngo imyaka itatu irihiritse ikipe ya Rayon Sports itazi intsinzi ku ikipe ya APR FC. Iki ni igisebo gikabije cyane ndetse giteye isoni. Tubibutse ko kandi ikipe ya Rayon Sports mu mikino ine iheruka gukina nta ntsinzi n'imwe yayibonyemo, kuko ubwa mbere Rayon Sports anganyije na Gicumbi itego 2-2, ikipe ya Rayon Sports yongera kunganya n'ikipe ya Perse ubusa ku busa, Rayon Sports yongera kunganya n'ikipe ya Musanze igitego 1-1, match iheruka Rayon Sports yatsinzwe na APR ibitego 2-1. Ni ukuvuga ngo muri match enye ziheruka Rayon nta ntsinzi izimo. Tubibutse kandi ko ubwo iyi kipe yazanaga umutoza mushya wayo aribwo perezida wa Rayon Sports Jean Fideli yatangaje aya magambo: "Taka championa turashaka ni cy'amahoro." Biragoye. Biragoye, birasaba impinduka nyinshi zidasanzwe. Nanavuge rwose ntaciye ku ruhande. Iyo wihaye intego ikakunanira ujya ku ruhande. Komite Rayon Sports itsinzwe na ihuye na APR inshuro eshanu. Iyi iriho iyi ngiyi ya mbere, inshuro ya mbere mu Bugesera kimwe ku busa. Iyi shampiyona itsindwa fazari kimwe ku 2-1, retour 0-0, igikombe cy'amahoro umukino ubanza 0-0, wa kabiri atsinzwe. Nubwo ngo niba utsindwa imikino itanu mu mikino itanu utatsinda APR, yego, ntabwo byoroshye Rayon Sports ya none kuva ngo yatsinda APR. Biragoye, biragoye, kuko nuvuga ngo Rayon Sports ngo irashagura abakinnyi ngo bakomeye, APR si iricaye Kiyovu se yaza bayicaye. Nuvuga ngo ubu ijambo komite yagira ya Rayon, komite ya Rayon Sports, no kubwira ngo Rayon Sports igiye gutwara gushaka intwaro zikomeye. Urumva jire? Yego, ariko kibazo hanganye se bo bazabicaye batazigura. Biragoye rero kuba ngo Rayon Sports kuba ngo utsinda APR, harimo no kuba yabona ubuyobozi bushya ugura abakinnyi batari abadinjeki ushaka utari byo kuzanirwa umutoza umaze imyaka itandatu muri Jim Tonic, akoresha imyitozo muri Jim Tonic. Mbega ba bantu bavuga ngo bazi umupira, niyo waba utabuze umeze nka Juvenal. Juvenal nta mupira azi cyane, ariko reba icyo yakoze muri Kiyovu. Ari umuntu rero twavuganye ati Rayon Sports ikeneye umuperezida nka Juvenal, ugura abakinnyi byaba ngombwa agatanga amafaranga ye, ibyo atazi bakamugira inama, ari ukabona ko n'ikipe ikunda iri hafi. Ni ukuvuga ngo Rayon Sports rero niba inshuro eshanu iyi komite aratsinze APR mu butwari, mu gikorwa cyiza kitari rwose, kuko nta uyu munsi nta komite ya Rayon Sports ibyo bayishinja ibyo bayivuga ntiyabihakana, kuko yaraferi yatsinzwe. Kazo, ikintu kimwe gihari ni kimwe, niba urushwa amanota 16 kugeza ubu shampiyona itarangira wena ashobora kwiyongera. Niba seze ibanza ntibaramenyera umupira, ibyo umupira ntibabizi, timu yabaye karindwi. Ariko si noneho iyo uyu mwaka wakwitwaza iki? Ni wowe gusaba kiri ntubwo wabona abaswa? Ni wowe wazanye umutoza ntubwo ngo ko ni ibintu bibiri? Niba utazi umupira se wayobora ikipe gututaza umupira? Biragoye. Niba uzi se kandi ukagura abakinnyi badashoboye, urumva ko byose biragonga. Rayon Sports muri imyaka ibiri bayoboye Rayon Sports, igisubizo kuri uwo muntu warubajije ati urabona Rayon Sports gutsinda APR ni impinduka? Soft kwizera mu buyobozi, ubwo buyobozi bugashaka abakinnyi bakomeye, bagashaka abatoza bakomeye,